Tubaye kaze mu kiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese. Reka tubwire ngo zahabu ya twese ni ikiganiro mutegurirwa na BTN kufatanya na Agrotech. Tubabwira ko muri ino minsi noneho aborozi, abahinzi n'aborozi bagiye kujya bahabwa byinshi bigiye bitandukanye, ndetse tugiye no kugenda twiga ese ni gute umuntu ashobora korora akava ku kintu gitoya akagera ku kinini. Birashoboka cyane ko nawe waba ufite igitekerezo cyo kuba wakorora cyangwa se wahinga. Kuri uno munsi noneho twasuye umworozi. Turi mu karere ka Rwamagana. Turi igahengeri. Reka mubwire ngo muri kino kiganiro cyacu tugiye kurebera hamwe, turebe ku bworozi bw'inkoko, turebe ese ni gute umuntu ashobora korora avuye ku kintu gitoya cyangwa se ku bworozi butoya akarinda agera ku bworozi bunini. Ndi Imana Yunda Jean Paul. Reka nshimira cyane Clovis kuri kamera. Turagaruka mu kanya. Ubworozi bw'inkoko z'inyama ni ubworozi bumara igihe kigufi cyane. Zishobora gutanga umusaruro nyuma y'iminsi 50 gusa. No kuvuga amezi 2. Icyo gihe inkoko imwe ibaze ibipima ikiro kimwe n'igice. Imishwi y'inkoko z'inyama igomba gushyirwa ahantu hashyushye. Ushobora gukoresha imbabura cyangwa se ampule z'amashanyarazi. Ubushyuhe bugomba kuba buringaniye kuri °C 32. Mu cyumweru cya mbere imishwi 50 ijya kuri metero karimwe. Ni ukuvuga metero imwe kuri metero imwe. Isaso y'inkoko igomba kuba ihagije. Ushobora gukoresha ibarizo cyangwa se ibishishwa by'umuceri. Inkoko z'inyama zikenera icyo kunyweramo, kimwe kijyamo litiro 5 z'amazi ku nkoko 50 z'imishwi. Iyo zikuze hakenewe icyo kunyweramo kimwe cya litiro 10. Zikenera kandi icyo kuriramo kimwe gifite uburebure bwa metero imwe ku mishwi 50. Zakura zigakenera icyo kuriramo kimwe kijyamo ibiro 20 by'ibiryo. Reka nkurarikire gukurikira ikiganiro cyacu zahabu ya twese, aho noneho byose tukubwiye aha haruguru ugiye kubikurikira umworozi ari we ubikwibwirira. Yes, turagarutse n'ikiganiro cyacu. Wewe muhinzi mworozi cyangwa se wifuza guhinga no korora, reka mubwire ngo kuri uno munsi noneho reka tujye mu ishuri ryacu. Ikiganiro ni zahabu ya twese. Birashoboka ko wowe ubwawe ushobora korora, ushobora guhinga, ukaba wava hahandi kuri bwa bukene ukazamuka ukaba umukire wa danje, cyangwa se ukaba umukire wa wundi koko wumva ko yabaye umukire. Rero reka mubwire ngo kuri uno munsi reka nkwibwire ko ngiye navuye muri Kigali, tukavuga tuti nka BTN reka tugende tugire mu karere ka Rwamagana igahengeri. Tujye kuganira na Kayiranga Jean Claude. Kayiranga Jean Claude ni umworozi w'inkoko, yorora inkoko za broiler. Yes, Kayira, tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze. Nitwa Kayiranga Jean Claude. Nkabandi umworozi w'inkoko z'inyama. Bambimazemo imyaka itari munsi y'10. Imyaka itari munsi y'10 ni myinshi. Maze. Inkoko z'inyama. Ubundi wenda wowe nk'umuntu ufite ubunararibonye mu bijyanye n'ubworozi, ntabwo ari uko duhise tugusura muri kano kanya ari bugitangira. Reka noneho tubanze turebe ubundi inkoko cyangwa se ubworozi bw'inkoko bubamo amoko angahe. Ubworozi inkoko zirimo amoko 2. Harimo izitanga inyama n'izitanga amagi. Ariko giye bunahisemo izitanga inyama. Hanyuma noneho reka tugende, ariko ndagira ngo noneho uze kwirekura mu kiganiro cyacu kugira ngo abanyarwanda badukurikiye baze kuryoherwa n'ikiganiro cyacu. Birashoboka ko wowe ubwawe ndagira ngo dutangirire kera hahandi wumva ko waturutse. Ubundi igitekerezo cyo korora cyaje gute? Korora nkuko nsa nkaho nabyizeho buke. Nabanje gukorera mu ifamu y'umuntu. Nza kugiraho mbona ko ifamu muragirira hakenera ibiryo. Ntangira gucuruza ibiryo kubera ko nayo mfite ifamu mbigurishaho. Igihe kiragera rero ndabona rero kuba mfite ibiryo nkora, reka ngerageze ndebe nanjye uburyo nakorora. Ariko ndeba umushinga w'ubworozi uciriritse niwo nahereyeho. Nahereye ku nkoko 300 z'inyama. Ndazorora, ariko nkazajya negera n'abandi borozi bakangira inama, kuko burya icyangombwa no kugisha inama ku bagutanze. Kabagisha inama, inkoko za mbere ziranyungura, natumije 300, ukurikiye nkumiza 500 ziranyungura, ngenda nzamuka buke buke ngeze ku 5000. Noneho ugeze ku nkoko 5000. Ariko noneho nibwo watangiriye ku nkoko 300. Ibyo nkoko wazitangiyeho nibyo turabyumva. Ariko noneho wa muntu dukurikiye ashobora kuvuga ngo noneho igitekerezo cyaje gute?
icyo nicyo tubanze tumenye ukora plan yo korora inkoko. Ndagira ngo wa munyarwanda abashe kumenya nahera he nagera he. Gukora plan yo korora nayo ifite igishoro gito. Nareba ngasanga ntago nzajya kurangura sima ngo curuze n'abandi. Nareba nkavuga ngo amafaranga mfite ntiyagura imodoka ngo mbe umushoferi. Nareba amafaranga afite nkaba ngo sinakora iduka. Nareba guhinga nabyo nkasanga nta murima afite wo guhingamo. Niko kureba akarima gato nari mfite nkoramo ikira. Kubera ko nafite amafaranga make adashyitse kuri miliyoni. Urabona muri iki gihugu miliyoni nta kintu wayishoramo. Nararebye ndavuga nti nta kindi naheraho nahereye ku nkoko. Ubwo nagishije nawe yambwatihera ku nkoko. Iza amagi nazo icyo giciro cyari gihenze. Ndabareka mbere kuri nkeya zinyama. Kubera ko abantu bakunda akaboko. Murambwa hagati mu minsi 45 ishobora kuyibaga ikagira kimwe 800 ukayigurisha bakaguhaya gutyo gutyo. Nahereye kuri 300 nzora nk'ibyiciro nka bitatu ubundi ngenda nzamuka kugeza kuri iyi ntera ubundi. Noneho reka turebe ubundi inkoko y'umushwi mu kiganiro cyacu Zahabu ya twese umuturage wese yibonamo kugira ngo abashe kuba yatwigiraho abashe kumenya se koko ni gute nakora ubworozi bwanjye ni gute bwanyungura. Ariko noneho reka nkwibarize za nkoko z'imishwi muheraho uzitreta gute kugira ngo zinde zigera hahandi zijya gutanga inyama muzitaho gute? Ndaza kubikwereka nitugera mu kiraro. Ubundi umushwi uragenda ukawuzana koko ubu ari ikivuka uvuye mu mashini bakawugushyira mu gakarito bitewe n'umubare waguze. Agakarito badushyiramo inkoko 100. Ubwo iyo iki zigeze iwawe warateguye imbabura. Hari imbabura ibikoze ukwayo ku buryo rushyiraho amakara ariko ivu ntiritakare hasi. Warangiza iyo mbabura iba ifunitse ifite ikigofero cyayo uraza kuyibona ndayikwereka ku buryo bwa bushyuhe bw'inkoko by'umushwi yakagombye gushaka muri nyina ngibundikire mu mababa. Ubwo bushyuhe wowe ugomba kubushaka kuri yamba. Ugura imbabura ukagura n'amakara ukazicana. Noneho uko cya kigofero kiri irazikota munsi ubushyuhe bwakumva bujyanye bubaye bwinshi ikagenda ihunga imbabura. Igenda isangira ubushyuhe bitewe n'uko ubushaka ikagenda ibuhunga kugeza ubwo ushobora gushyiraho imbabura ugasanga nta mushwi n'umwe urimo kuko ubushyuhe bwatangiye kugera hirya ari hiri kotera. Nubwo buryo rero umushwi urawutereta. Ariko iyo ikiwuzana bwa mbere kubera ko aho ziba zivuye ziba zinaniwe tujya muri agroteke tukagura vitamine iri for amini total forte. Amini total zirimo amoko menshi ariko dutangiza amini total forte. Ayo mazi niyo zihera kugira ngo iyo vitamini ibi zitunze igihe zitaratangira kurya ibiryo neza zitangiye no kumbabura. Amini total forte ukimzimara kuzizana igura muri agroteke ukashyira muri iyo dutangiza. Hanyuma noneho reka turebe iminsi 21 numva yo izite. Iyo minsi 21 niyo twebwe aborozi twita ngo ni temps de démarrage cyangwa igihe cya démarrage cyo kwita ku mushwi. Ni iminsi muri démarrage umwana w'umushwi uba ufite ibiryo uba ugomba kurya muri iyo minsi 21. Kandi iyo minsi 21 iyirangiye ifata iyindi stade y'ibiryo. Impamvu bayite ngo ni temps de démarrage nuko hari ibiryo bigomba kuko ibifite akanwa gatoya biba bigomba kuba biseye bitandukanye n'ibyo ishobora kongera gufata nyuma y'iminsi 21. Kandi muri iyo minsi 21 ni nayo minsi imbabura iviramo. Ubundi ku munsi wa 14 15 imbabura uyikuramo. Waba uri nko ahantu hakonja cyane ukatangira kuzajya ushyiramo imbabura mu rukerera ko ni wakunda kuza imbeho cyane. Biterwa naho wororeye uburyo kirima yahimeze. Noneho reka nire mbaza ubwo bushyuhe ese hari tekinoloji mwaba murimo kugenda mugeraho kugira ngo mubashe gupima ubushyuhe cyangwa mushobora kumenya ngo dukoresha ikara rimwe dukoresha ivu ringana gutya mu buryo runaka kugira ngo hatagira umuntu wumva ikiganiro akajya kwibaza ubushyuhe azakoresha cyangwa rimwe ukazasanga yashyizemo n'inkwi? Ubushyuhe ariko twese ntago turaba approprié cyangwa ntago turabyumva kimwe. Ariko hari agatermometre urambikamo kugira ngo umenye ubushyuhe iyo mishwi ikeneye. Ariko niyo utagafite
iyo imishwi wayishyize kuri etandi cyangwa ku gasuperifisi ntabwo ugira superifisi nini, ugira superifisi iringaniye, ubuso buto, ku buryo ishaka agashyuhe igatanga igakurikira ku mbabura, itagashaka ukabona irimo irahunga. Ubu ugomba gusiga ubuhungiro bw'uko yo ubwayo ibyo umushwi ubyumva, kuko cyane cyane ahantu demarira hejuru haba nubwo abari mu nzu ushyiraho udushitingi kugira ngo ugabanye bwa buso aho zigomba kugarukira. Hejuru ntabwo haba hapfutse ku buryo n'akayaga kazamo, ishaka akayaga ikakabona, nishaka kwegera ku bushyuhe ikabubona. Ukoze hasi unyibutse ibuye, nimba uvuga uti mukoresha agasuperifisi gato, ubundi mukoresha metero kare zingaye kugira ngo umworozi ugiye gutangira korora abe yatangira korora kuri za metero kare? Ese hari uburyo ki ikiraro gishobora gufatwa ukamenya ngo wenda mfite ibihumbi byanjye 50 cyangwa 60 nabasha kubaka ikiraro natangirizamo za nkoko zanjye 100 nkuko babivugaga muzizana mu gakari? Superifisi zirazwi, niyo umuntu agiye korora arabanza agasa nk'aho abyiga, ariko n'ubu nabimubwira. Twebwe tworoye inkoko z'inyama, ubundi ikuze inkoko yorerwa metero kare igomba kujya hagati y'inkoko 8 n'10 z'inyama, ariko ubwo abamagi nabo bafite izindi superifisi zabo kubera ko iz'amagi zimara igihe kirekire mu kiraro. Impamvu twebwe superifisi ziba ntoya ni uko izi nkoko z'inyama zimara igihe gito mu kiraro. Naho ku buso bw'imishwi byo nta standarity iriho, kuko wowe ugomba kuyishyira agashitingi kari muri ya nzu, uko zigenda zikora shitingi ugenda uyegezayo, kuko hari igihe ureba agasuperifisi ugasanga uko zatangiye kumera amababa zibyimba ari gatoya, ukagenda wegezayo kugeza igihe uzageza kuri za metero kare, aho inkoko 9 cyangwa 8 n'10 zishobora kuba kuri metero kare. Kandi nabwo bigaterwa n'iki na situation ya position y'ikiraro gifite aerasi. Hanyuma none reka turebe, gwazanye za nkoko muri ya minsi 21 bya wavuze uti ni ya standard ya demarrage nkuko babivuze muri terme technique yanyu, ariko noneho uravuga uti hari vitamine tubanza kugira ngo nazo zikomeze kugenda, tuvuze muri ya terme y'ikigene ukuganguza kugira ngo zigende zikura neza. Inkingo zo mwifashisha muri ya minsi hari aho zihurira n'inkingo mwamwifashisha nuko zitangiye gukura? Urakoze. Hari kalendari Agrotech yaduhaye ariyo tugenderaho. Uko byagenda kose utangiye korora, uretse n'aborozi buri mworozi wese arakubwira ngo jya kuri Agrotech. Nukuvuga ngo ubu nta yindi company nta handi turabasha kubona bishobora kugura inkingo uretse muri Agrotech. Kalendari rero ya Agrotech uburyo iteye, natwe ku nkoko z'inyama dutanga urukingo ku munsi wa 7 zivuye muri hatchery cyangwa se mu ituragiro, ubara iminsi 7 ugatanga urukingo rwo ku munsi wa 7, ukongera ugatanga urundi, ubwo narwo rufite izina rwayo yaba ari Newcastle ariko ndo bari Bumburo. Ku munsi wa 14 hagakurikira urundi rukingo Newcastle, no ku munsi wa 21 nawo hakajyaho urundi rukingo. Izo nkingo zombi zivura indwara zitandukanye cyangwa se zikingira, kuko ntizivura, zikingira ibyorezo bitandukanye bishobora kukwangiriza inkoko. Dutanga inkingo uburyo butatu: umunsi wa 7, uwa 14 n'uwa 21. Ariyo mpamvu bavuga ngo umunsi wa 21 ubwo ziba zirangije demarrage, ubwo zihita zitangira n'ubundi bwoko bw'ibiryo bwo bita finisher. Hanyuma noneho reka wenda tugaruke, waruvuze ku biryo, burangiye ushobora kuvuga ikintu kimwe bigatuma mbona ikindi kintu nkanjye ufite inyota yo korora nakubaza. Ubundi muri iyo minsi twabanje ku minsi 21, muri iyo minsi 21 umushwi umwe uba ushobora kurya garama zingahe? Nuko ndagira ngo ahangaho umuturage mwe mwese mudukurikiye mubashe kumva, mumenye uburyo ki mushobora gutangira bwa bworozi bwanyu mu buryo runaka. Niba inkoko mu minsi 21 ya standard ya demarrage cyangwa se bwa buryo bwo gutangiriraho, umenye ngo kuva ku munsi wa mbere ntwaye umushwi wanjye mu rugo kuri bwa buso butoya bavuze tugomba kororeraho, byibuze nawe umenye uti muri ya minsi 21 nzaba maze gutanga cyangwa se nzaba maze gushora amafaranga angana gutya kuri wa muntu. Tugiye ku buryo bw'ibiryo, tubariye kuri ya mishwi 100 baguha uvuye muri akari nkuko babivugaga, buriya ugereranyije muri ya minsi 21 bimaze kurya amagarama angahe? Iyo rwose aborozi imibare turayikora,
ariko buri wese agira imibare bitewe n'inkoko afite. Nkanjye wenda mwayene, kuko umuntu wese ugitangira uri mwayene udaciriritse cyane, ariko uri mwayene ahera wenda ku dushwi 500, kuko urukingo baduha muri Agrotech ntuza akanuza kamwe duhera ku nkoko 500. Urukingo rumwe n'urw'inkoko 500 nirwo ruto rubaho. Ariko haba n'urw'igihumbi, waba ufite bitatu kwaguriza igihumbi 3. Ariko waba ufite inkoko nkeya zishoboka urukingo rwayo n'urw'inkoko 500. Noneho rero kubijyanye n'ibiryo urabona uhera kuri garama 5 ku mushwi. Uko zigenda zikura niko ugenda wongera. Ariko ndahamya neza ko inkoko 500 kugeza ku munsi wa 21 ziba ziriye imifuka 10, ari ibyo ibiro 500. Inkoko 500 zirya imifuka 10 rwose, zigatangira finisha zimeze neza. Naho kubijyanye na garama igenda irya uko imishwi ntigererwa kenshi, ibiryo bigomba guhorana. Zitangiye kugererwa zitangiye kuri finisha nibwo utangira amagarama. Iyo mifuka 10 hari ubwo ngo tujya mu buryo bw'amafaranga, wenda ntago nimo ndakangarega abaturage, ntago mba ngira ngo mbakange. Muri iyo mifuka 10 wenda bitwaye nk'amafaranga angahe? Imifuka 10 ubwo ni ibiro 500 ubwo mu minsi 21 ni nk'ibihumbi 230. 230. Ese wowe dukurikiye, reka tukwibutse ko tukiri mu kiganiro cyacu. Ikiganiro ni Zahabu ya Twese, turacyarimo kuganira na Kayiranga Jean Claude, akaba ari umuhinzi, ari umworozi wa hano rwose mu karere ka Rwamagana, turi muri Karenge. Reka nkubwire ngo Kayiranga arimo kutubwira uburyo ki umuntu ashobora korora mu buryo bwe, ariko we afite aho yavuye, afite naho ageze. Ariko ni rya shuri ryacu dutangiye kugira ngo nawe ubashe kumenya uko ushobora korora. Kuri uno munsi dutangire ku minsi 21, ariko turaza gukomeza kugenda tureba ese za nkoko arimo kuvuga iyo zigeze mu buryo bwa finisha bigenda gute. Reka nkubwire ngo kuri kamera hari Clovis, dukomeza n'ikiganiro cyacu. Wari umaze kutubwira uti ibihumbi 200 nibyo ziba zimaze kurya wenda za nkoko 500 mu minsi 21. None reka turebe izi nkoko 500 ni mu buryo bw'inyama, za nkoko z'inyama. Noneho turebye izi metero kare za zino nkoko 500, ubu ngubu ndashaka kuva kwa Kayiranga nkajya nanjye gutangira umwuga wo cyangwa ese ubundi si umwuga? Nakazi. Ntago ari umwuga, nakazi. Harya buri ubundi akazi n'umwuga bitandukanye. Si umwuga n'akazi. Umwuga nushobora kukubeshaho, akazi nakakubesheje. Tugiye muri icyo kinyarwanda. Nubwo bifite imvugo ndende ariko birenda birasa. Birenda gusa. Hanyuma reka turebe noneho umuntu afite nka metero kare wenda 20 yabasha kuzifashisha akaba yakorora. Metero mu kare 20 urumva wakororeraho hafi inkoko hagati ya 200. Ubu niba metero kare imwe ijya inkoko 9, urumva ni hagati y'180 na 200. Ubu iki kiraro turiho kiriro nko kuri metero kare zingahe? Iki ni kinini kuko gutya gifite metero kare 12, gutya gifite 20, urumva ni muri metero kare 200. Yego. Benshi hamwe 1500. Yego. Hanyuma noneho reka dukomeze n'ikiganiro cyacu. Uko wagiye uzamuka muri ubwo bworozi bwawe, watubwiye ko watangiriye ku nkoko 300, wese watangiriye no kuzaza ni 500. Uko wagiye uzamuka, hari imbogamizi waje kugenda ubonamo kugira ngo wa muntu dukurikiye byibuze nawe izo mbogamizi abe yazirinda hakiri kare? Izi nkoko nta mbogamizi zihambaye cyane nagiye mpuramo dukuyemo ibi bihe tuvuyemo, kuko ibi bihe rwose birimo biradukubita hasi. Uwo ari wese uzora wese arimo ararira, ariko kubera ibihe by'isi tubona byadutunga. Ariko mu bindi bihe byari bisanzwe wabonaga ko ari akazi, ari umwuga ushobora kugira icyo umarira umuryango. Nabyukaga mu rugo mfata akagare cyangwa nkateka nkumva ko ngiye ku kazi, kandi mu by'ukuri mu gihe runaka nawe ujya kubona nkabona ngo ni save, nkabona icyo nshyira kuri konti cyangwa se umuryango wanjye nkabona. Nta mbogamizi ndende nagiye ngira, kandi negeze kugira rimwe begeze kumpa imishwi ifite ikibazo. Nicyo kibazo numva narigeze kugira kuva natangira korora. Ese ubwo iyo baguhaye iyo mishwi nta garanti biba bifite ku buryo wenda bashobora kuba baguhindurira? Urumva aba bantu bakora izi company zo gukora imishwi,
urareba ugasanga uguhamagara ukora komande iyo ugize ikibazo uramuhamagara wamuhamagara nawe akavuga ngo reka mpamagara undi birangira rwose aborozi b'inkoko ntabwo dufite umuntu dutakambira ku buryo yadusubiza ibibazo byose twagiye tujya byo gupfusha imishwi ntabwo aho twazikuye bigeze badushumba bigaragara ko nta buvugizi kwa ariko turimo turakora ariko gutya barabyumva nabo barabyumva barizi yego bariyumva kandi buriya na by'umwihariko na RAB nkeka ko ibireberera aborozi muri rusange ndetse n'abahinzi ni nayo mpamvu burya leta iba ihari kugira ngo ikomeze ireberere ariko kuri ubu ngubu musigaye munazishingana abantu benshi bashobora kudufasha kwishingana amakampani yaraje nubwo tutaratangira kuyitabira kubera kutabyumva neza kutabyumva neza si ukundi aza siranse hari igihe ugira gutya mujyanamo winjiramo bakubwira neza nta kibazo ariko iyo uhuye nka nk'iyo bisa ngombwa kuyigana barakurindagiza bikagusaba inzira ndende rimwe na rimwe bikarangira ubuze iherezo ryabyo reka twigarukire ku ntama yacu noneho turebe kubera iki umuntu iyo ajya kwinjira mu kiraro abanza gukandagira mu muti. Iyo ni protection y'ubworozi bwacu. Niyo utangiye korora nicyo kintu ugomba guheraho, kubera ko abaturuka hanze hari indwara nyinshi. Kubera ko hari inkoko ku gasozi ziba zigendagenda zifite uburoro, zifite kandi izi nkoko zacu irwaye uburoro nta muti wateraho. Prevention niyo ya mbere kurwanya izo ndwara. Nuko ngo ari amazi dukandagiramo hariya tuba twashizemo umuti agrotech duha bita D4. D4 n'urwanya amabakteri. Kubera ko ibintu byose bigenda mu birenge. Iyo washyizemo ikirenge izo bakteri ukinjira mu kiraro cyawe bigaragara ko nta bakteri winjiranye mu kiraro cyawe. Niyo nzira twahisemo kugira ngo turebe uburyo twarwanya ibituruka ku gasozi bishobora kuza kuguhora. Kuko ari amafaranga uba warateye amafaranga utegereje ko amafaranga yamera agashibuka warangira ugakora agashibuka kagutunga kandi gasigaye ugakukongera ugakora undi mushinga. Hanyuma noneho wenda turacyagenda tureba nubwo ikiganiro cyacu turimo kugenda wenda tukigana ku musozo, ariko noneho reka turebe wa muturage watangiye korora twageze kuri ya minsi 21 twayirenze noneho tugiye kuri finisher nkuko wagiye gukomeza kuvuga mu ndimi z'amahanga, cyangwa se tugeze muri cyagiye cy'umusaruro abashobora kunguka mu gihe kingana iki. Aha ngaha dufite experience kubera ko turi kumwe nawe, uratubwira ugitangira watangiye kunguka hashize igihe kingana iki. Utwo hereho twose urunguka aba make ari kurunguka. Inkoko wavuga ko uhomba ari uko yapfuye, ugupfa kwazo nicyo gihombo. Ikindi cya kabiri, isoko naryo riri variable, ryicara rihindagurika kuko nta giciro kiri standard kiba mu nkoko. Ariko ibyo ndabivuga nirengagije ibi bihe turimo nibyo turi kugenda dusohokamo cyangwa dukomeza ntawe ubizi. Ariko mu bihe bindi byarangiye, urana ku munsi wa 21 tuba tuvuye muri starter, niyo etape ubundi zigira etape starter na finisher. Iyo utangiye finisher ubu uhinduye n'ubundi buryo bw'ibiryo bigenda bizikuza bizibyimbya vuba. Ubundi twatangiye inganda ziduha ibiryo byiza ku munsi wa 38 ugatangira kubaga inkoko yawe ifite 1,700 1,800 na 2 ukayibona. Ariko uko aborozi bagenda babyinjiramo ari benshi n'inganda zikagenda zirushaho kuba ari nyinshi, hamwe hakaba uruganda rwiza rukora byiza, urundi kuba vuga amazina ntacyo byamfasha kuko nta nicyo bimariye. Ariko aho bari babyumva buri ruganda rugira ibiryo byazo, urundi rukagira ibyazo. Inganda zose ziraje kugeraho ziradukomanyiriza, twabagira ku munsi wa 38 ubu utangira gukora mu nkoko ku munsi wa 45. Iminsi 7 yose yikubise bivuga ngo ugatangira kubaga ugeze ku munsi wa 45. Mbere tu aborozi bakiri bato ari nabwo twunguka kabiryo cyo kanabagira no kunywa. Umunsi wa 38 nkoko ya mbere warayikinja, wenda ku munsi wa 50 kiraro ukabura kirangije, kandi zifite ibiro biri standard 1.8 depot dekiro. Hanyuma wenda dukomeza n'ikiganiro cyacu muri rusange, reka dukomeze tugende twibaza kayiranga nk'umworozi watangiye ubworozi bwawe ugeze ahangaha, ubona noneho
ibyo byose tumaze kugenda tunyuramo ubu ngubu wumva ugeze aho ngeze nanjye ubu simpazi keretse wenda abandi nibo babona aho umuntu ageze ariko njye ntabwo ariko ushobora kuba waratangiye uvuga uti natangiriye ahangaha ariko ubu ngubu umaze kugera ahangaha maze kugera kuri ibi ngibi nimba waratangiye kuri 300 ukaba ugeze ku 5,000 ibyo biravugika noneho na rwa rwunguko wagiye ukuramo hari ibyo wagiye ugeraho ubundi nakagombye kuba ndi kunguka ariko iki cyorezo twahuye nacyo ayo twungutse yashizeho cyayatwaye mwese reka uragera ku isoko ubikiro ngo ni icyata mbere ikiro twakigurishaga 3,500 ikindi cya kabiri ubu ngubu ureza aho ugiye muri akakuvuga ngo twese badushyize muri EBM twese ariko EBM nubwo nanayigiyemo ntaga ikanganye cyazo no kutayumva yego no kutayumva pe ariko nundi mworozi musigaye mufite ya EBM umva hari aho ugira isoko bakakubwira ngo niba udafite EBM ntuduhe produit yawe kabisa uraduha facture mbere twakoresha facture zero tini namba ariko urahara aho ugera ndagemuraga ko bamuzana EBM niba utazanye EBM byana produit yawe biba ngombwa ko twese tujya muri EBM ariko ubu hanze aha iby'inkoko uraza kuzibona izo mfite ubu ni nkuru aho najyanye inkoko 20 zigira ibiro 61 urumva ko zararengeranye kubera ko barahonziganisha n'abarye bake kubera bino bihe ariko ibi bihe bitaraza umworozi yajyanaga ku isoko akaza aseka yishimye ubuse tujye mu bintu bifatika noneho nta bintu maze gukuramo wishimira rega tuba tugira ngo na wa wundi uryamye hariya wifite miliyoni ye hariya byibuze nk'uko kwigira bavuga ati ariko buriya ya miliyoni nanjye nayibyaza umusaruro nkaba nakuramo kariya kamoto nkaba nakuramo kariya kagare kamfasha kuzana ibiryo by'inkoko yewe ushobora kuba nanakoze n'ingano ntawamenya ibyo nibazo nge nibaza nk'umunyamakuru nk'umunyamakuru nanjye ndagusubiza nk'umworozi ntabwo umuntu yamara ibintu mu myaka 10 nta kintu akuyemo nta kikuramo wabivamo uko niko kuri nahereye ku kararo gatoya reba ikiraro mfite urebe na kiriya tunekera ndepamo ifumbire azibideshe abaturage baza bakabyitwara ubwo nanjye kunguka kwanjye nahise nkuri ikindi kiraro cy'ingurube kugira ngo nzajya mba nabazi bya bideshe badutekeye nanjye ingurube zanjye zibirya uwo nawe ni yindi projet ikurikira ndaza kubageza ariko mu by'ukuri iterambere ryo ntabwo umuntu ashishima cyangwa se ngagire gute ariko ibintu by'ubworozi bigenda mu kintu hanyuma noneho urasaba iki aborozi bagenzi bawe aborozi bagenzi banjye icyo mbasaba nuko twakora tugahuriza hamwe tukagora nk'ishyira hamwe tugahuriza hamwe tukareba nk'ahantu dukora correct y'umusaruro wacu tukawushyira ahantu nk'ubu ngubu igihe cyaba cyabaye kibi namwe kandi ndabatuma mudusabire rero ibe yadushakira ahantu cold room cyangwa se chambre froide none igihe umworozi ubu urabona nk'ubu inkoko zirimo ziragura 5 n'I6 kandi ejo bundi babandi bafite cold room baraduhenda bakagenda bakabikamo ejo bundi bazaba bazigurisha 4,000 urumva uhagwa rinde ni wowe wajyanye wa mworozi ariko mudukoreye ubuvugizi tukagira ahantu leta dushyira cold room tunatwe twikikorera groupe umusaruro wacu tukagenda tukawushyiramo tukagora comptabilité yawo aho ngaho namwe mwamudukorera kuko ubu rwose dufite amarira akabije hanyuma reka twizere ko mugiye gukomeza kuzamuka mu byo mukora byose kandi tunifuza ko n'ikindi gihe nidukenera kubasura nubwo muzaduha ikaze nabahaye ikaze nta n'ikiguzi nta n'iki kubera ko buri munyarwanda wese gutanga amakuru ari inshingano ze nta kiguzi ariko ndumva ibyo mvuze hari umunyarwanda byagirira umumaro nkuko nanjye njya nifuza kureba televiziyo kugira ngo ndebe utuntu n'utundi ahandi ukuntu biri cyangwa se byanananira ubu ngubu umuntu uri bumbone ni nkaho yaba yafashe itike akaza kunsura ubu mwamubereye itike yego urumva rero ntago mwazaza ngo mbaheze zahora mbaha ikaze hanyuma umuntu akeneye kukwigiraho ese hari urugendo shuri bashobora gukorera ahangaha mu buryo bugiye butandukanye urugendo shuri ntago rwabura kuko nanjye binagiye kubigeraho nararukoze ukiga kandi n'ubu urugendo shuri ndacyarukora kuko uko tutanganya ubushobozi ni nako tutanganya ibyo dukora polisi umuntu afite byinshi polisi afite tekinoloji kandi nawe wabona igenda uzamuka akakubwira ngo jya kwa runaka twese twicara twiga nanjye hari uwaza hagira ibyo mwigisha kandi ndabizi ndanabifite reka tugushimire kubw'ikiganiro cyiza tugiranye murakoze
Ya nshuti rero bakunzi ba BTN TV, reka tubabwire ko ikiganiro cyacu ni zahabu ya twese. Kuri uno munsi twakoreye ikiganiro mu karere ka Rwamagana, turi muri kare Gahengeri, ariko tubabwira ngo mwumvishe byinshi, mwize byinshi kuko u Rwanda niho rugeze kugira ngo umunyarwanda yigire ku wundi, yigire kuri mugenzi we. Reka tububwire ngo mu bworozi twize kuri no munsi twarebye uburyo ki inkoko ishobora kuva ku munsi wa mbere tukarinda tugera ku munsi wa 21. Twamenye uburyo bw'ingano inkoko ishobora kurya muri iyo minsi 21, ndetse tugeze no kuri finisher tumenya aho uburyo ki inkoko ishobora kurinda igera ku munsi wo gusarurwaho cyangwa se igihe cyo kubagirwaho, kuko twaganiraga kuri za nkoko zibagwa. Rero wize byinshi, wungutse byinshi. Reka nkurarikire gukomeza gukurikira BTN TV, nkubwira ngo ikiganiro zahabu ya twese kigiye kutubera ishuri. Mbibutsa ko kandi twari kumwe n'umufatanyabikorwa wacu Agrotech. Mbabwira ngo ngende Imana Jean Paul, nshimira cyane ku bavisi kuri kamera. Imana ikomeze kubaha ishya niba.